muraho neza nshuti bakunzi bacu nongeye kubasuhuza cyane wowe udukurikiye muri aka kanya wowe udahwema gufungura ibiganiro kuri Grand Nile Studios rwose turagushimiye cyane uri umufana mwiza uri umuntu mwiza yego urakoze cyane gufungura kino kiganiro karibu rero amazina yanjye ni Bonheur Mutoni kurebye bwa mbere udasanzwe dukurikirana iyi ni Grand Nile Studios nko nari mbivuze iki ni ikiganiro dukora cy'imibanire rusange imibanire y'umuryango imibanire ya societe yego ni karibu rero mu kiganiro cy'uyu munsi ndagushishikariza gukurikirana kugeza ino topic irangiye iri very interesting ndabizi ko hari byinshi bwungukiremo nubasha nyine gukurikirana yego ikaze rero kandi wowe uje bwa mbere banza ukore subscribe kugira ngo ibindi biganiro nabyo bitazajya bigucaho nyine uzajya ubibonera igihe yego kuko nibyo byiza tuba dufite ibiganiro byinshi kandi byiza bireba buri wese nta muntu rwose utarimo mu bintu tuvuga hano rero biragukwiye gukora subscribe ukabwira na bagenzi bawe bakayikora kugira ngo nyine muzajye mwese mubasha kugerwaho n'ibiganiro dukora yego uyu munsi rero tugiye kuvuga ku kintu ni iterambere sereka mwe ngo ni iterambere wenda gutyo mu rurimi mwumva iterambere ni byiza cyane ryadukoreye ibintu byiza byinshi nubwo wenda ntarakomeza nshaka kuvuga ku bibi mu muryango ibibi byaryo mu muryango ariko kandi nanone ntago tuba indashima mbere ko tuvuga ibi reka tuvuge n'ibyiza iterambere rero ni ryiza cyane ryoroheje ibintu nubwo wenda dushaka kuvuga ku buryo ryabangamiye imiryango reka mvuge gutyo ariko kandi hari byinshi nk'umuryango none ryatugejejeho harimo kumenya amakuru y'umuntu wenda se reka mvuge gutyo bitabaye ngombwa kujya kumureba harimo kuba waboneka ku muntu ugukeneye mu buryo bwihuse through calls mbese yaguhamagaye akwandikiye nyine kuri zino social platforms zose muzi namwe murazikoresha ndabizi rero ni ryiza rwose akazi hari igihe rwose ngubu ntago bikiri ngombwa ko umuntu ajya mu ma office nahe hari abakorera mu rugo rero iterambere ni ryiza rwose mu buryo nyine bugiye butandukanye riradufasha ariko kandi rero uyu munsi ndagira ngo turebe ibintu noneho ryabangamiye mu muryango ibintu ryishe mu muryango ikintu cya mbere ni ryamaze umwanya reka mvuge gutyo ryatumye umwanya w'ubusabane bw'umuryango ubura ubu kuba ndi kuvuga umuryango hano ntabwo none ndi specific ku mugabo n'umugore n'umuryango muri rusange nyine famille muri rusange ababyeyi n'abana reka mvuge gutyo kuba bafite yego ryamaze nyine ubusabane usanga buri wese wenda reka tuvuge ubu ngubu mu mazu buri wese bafitemo internet noneho ukaza umuntu akinjira muza akavuga mwiriwe akahita yicara akahita afungura telefone undi nawe usanzemo nawe ari kuri machine reka mvuge gutyo cyangwa nawe ari kuri telefone icyo ari cyo cyose arimo arakoresha undi nawe akinjira mwiriwe nawe akabageze gutya ugasanga abantu bari mu nzu ariko barasa nk'abadahari bagakora ibyo noneho amasaha yo kurya yagera bakajya ku meza buri wese afite telefone akazajya arya telefone iri hano arimo arachatinga akarya arimo arachatinga ugasanga abantu barabanye ariko nta mwanya wo kumenya amakuru y'umuvandimwe wawe cyangwa se umubyeyi wawe nyine umufite uko mwese muri busy kuba wabwiye umuntu ngo mwiriwe se buriya birahagije ntabwo bihagije ukeneye kumenya amakuru y'umuntu wiriwe ute ku ishuri byagenze bite ku kazi byagenze bite umerewe ute nyine uko yari ameze bitewe na situation uzi arimo cyangwa se n'ahantu yirirwa ariko rero ibyo ngibyo byaragabanutse cyane kubera technology reka bivuge buryo kubera technology nyine umwanya warashize kandi ndizera ko nawe uri muri kino kiganiro uremeranya rwose nanjye ikindi ni iterambere ryagabanyije gusabana byagabanyije nyine ubusabane urumva ko umwanya warashize no gusabana kwarashize hari ugusabana kw'abantu bari mu nzu kwashize none hari n'abandi bantu bo hanze gusabana nyine byarashize kuko usanga
mbese usanga iyo wandikiye umuntu ngo hi kuri WhatsApp reka mvuge gutyo ukabona n'ifoto ye ukamwandikiraho ngo urasa neza ukagira ngo nyine uwo muntu mbese muri kumwe ubuzima bwe ukagira ngo urabuzi nyine ukagira ngo umuntu murabanye mu buryo bukomeye reka mbivuge gutyo usanga rero nta busabane bugiye kandi uwo muntu ntabwo wamenye amakuru ye ntabwo wamenye ubuzima bwe uko burimo buragenda nta mwanya mbese nyine ufite nta mwanya ufite wo kwinjira mu buzima bwe ngo umenye ngo ibintu birimo biragenda gute usanga hari ikindi kintu cy'ingenzi ikintu cyo kuganira abantu bari kumwe dialogue reka mbivuge gutyo usanga nabyo byarashize kubera nyine zino social platforms ubuzi ko uri mu texting ukamukallinga se kandi call ni minota ingahe se ni 2 cyangwa 3 nyine mbese mugaca ibintu hejuru reka mbyite gutyo kandi buriya kuganira n'umuntu muri kumwe no kuganira n'umuntu kuri internet ntago sinzi ko bishobora wenda kugira uburemere bungana kuko hari n'abantu bagira ubunebwe bwo kwandika n'urugero nihereye hari abantu tugira ubunebwe bwo kwandika udashobora kwandika amakuru yose muri message imwe ngo yaragize uvuga uko umere uvuga uko ibintu bimeze rero ugasanga hari ukuntu nyine ibyo nabyo kubera kwizera ngo hari technology ntubone izindi ngaruka nabyo byarabangamiye ahubwo ntukimenye uko umuntu ameze ntago nyine byakunda akenshi utahuye n'umuntu hari ishu ziba ziri ngombwa kuhura n'umuntu mbese mukazidiscussinga ukamenya uko uwo muntu ameze ku buzima umutwaye reka mbyite gutyo kubera ko mwahuye nyine ukamwinjira mu buzima ikindi kandi gikomeye ino technology noneho rero buno buryo bwo gusabana muri ubu buryo byatumye birimo biratuma hakura cyangwa se haza generation y'abantu batifitemo impuhwe muri we reka mvuge gutyo kubera ko ntago agera kuri sites zitandukanye ntago ahura n'abantu ntago azi societe abantu ukuntu bameze usanga umwana ajya ku ishuri akava ku ishuri akaza agakora homework kubemerera gukoresha wenda nyine amatelefone reka mvuge n'ibindi akazikoresha akajya kuryama ntago mbese nyine hari uburyo ki uwo mwana ntago abasha guhura n'abantu urabona involving amenye abantu hano bameze gutya hari ababa yega ashobora kubibona kuri internet ariko se ni kimwe noneho nk'umuntu uhari kuri ba bantu akabumva akamenya nyine uko ubuzima bwabo buhagaze murumva ko atari kimwe rero birimo biratuma nyine abana wenda barimo barakura ubungubu reka mbyite cyangwa se abantu bato ari abantu navuga ko batitaye ku bintu nta mutima nyine wo kumva bafeeling ibintu realite y'ibintu uko imeze reka mvuge gutyo kubera ko ntago barimo barigira kuri societe kandi niyo wakagombye kuba wigiraho nyine uko ubanye n'abantu uko ubona ko hano bimeze no ko hano bimeze no ugakuramo bimwe ugakura bimwe hano ibindi aha ugafatamo wowe ibikugira nk'umuntu ibigukuza nyine muri rusange gusanga rero kubera nyine kuba busy kuri technology yabonye amakuru hariya DC hariya muri Uganda bimeze gutya hariya DC bimeze gutya ariko nta makuru nyine ahagije ntago mbese nta kintu gishobora kuba cyamuremamo ikintu muri we cyo kumva agize izo muhwe ntago arimo arakibona kuko ntago nyine yabashije kujya ahantu ngo ahigerera abone uko ibintu bimeze usanga rero no mu bantu bashakanye ni iterambere ritangiye nyine guteza amakimbirane reka bivuge gutyo nubwo ari byiza twabonye ko ridufasha mu buryo butandukanye ariko nanone hari ukuntu nyine ibintu bituma rimwe na rimwe bituma abantu batumvikana hagati y'abantu bashakanye reka mvuge gutyo ugasanga nkuko wenda kare twavuze ngo abantu baburiranye umwanya nk'umuryango n'abashakanye nabo barawuburiranye usanga hari igihe hari abantu babana ari babiri batagira abana buri wese abategereje ku wundi ko nyina muganiriza akamumenyera amakuru mbese niwe muntu muri kumwe niwe mugomba gucilinga ariko uraje ugiye kuri telefone n'undi nawe agiye kuri telefone none murabizi nyine nk'abagore bo hari ukuntu tuba tunifitiye amakuru menshi dukunda kuvuga none ukabwira umuntu ukabona ntago arimo arakumva ukabona umuntu ntago arimo arakumva rimwe kabiri gatatu ukaba nyine bitakumera neza ukarakara kubera iki nyine yahuze kandi buriya kenshi mu by'ukuri to be honest ntago bigiye ari ibintu biba bibarangaje biba bifite mbese byihutirwa cyangwa se ari ibintu by'ingenzi cyane nyine ni just nyine ari kuri mutanda uko mu giswahili babivuga mbese nyine ari ku murongo arimo arareba ibintu arimo aracekinga kuri WhatsApp yabona WhatsApp message zitinze kuza akahita akandeje akahita ajya muri Instagram yagenda akabona nta post nshyashya nta mbese ibindi byose yabibonye akagiye kuri Twitter nuko mukaburana kandi muri mu nzu nta n'ikintu murimo murakora rero ugasanga birimo birazana amakimbirane mu muryango
bishobora kuba byanaviramo n'abantu gutandukana. None se uvugishije umuntu inshuro zose ukabona ntabwo arimo arakumva, kandi ubwo simvuze ko ari abagabo gusa, n'abagore hari abagore nabo bameze gutya. Cyangwa ugasanga nimba wenda bitanabaye ko ari wowe wamubuze, wenda muvugishije ukamubura, mwabaye bize noneho mwese mwabaye bize, hari ukuntu mwavuye wenda ku kazi cyangwa se ku ishuri aho mwiriwe wherever, muraje umwe agiye nyine, amwe arimo arakora ibi n'undi arimo arakora ibi, ntago noneho nyine mubazanyije amakuru, umeze ute, wiriwe ute, byagenze gute, ku ishuri harimo haragutwara gute, ku kazi birimo biragenda bite, nyine ntago winjiye mu buzima bwa wa mugore wawe cyangwa se bwa wa mugabo wawe nk'uko wagombaga kubikora. Ahubwo nyine ugasanga turimo turaca utuntu hejuru, noneho ahubwo igitangaza hari igihe usanga ejo ikintu cyarakuze, reka mbyite gutyo, noneho kikanga, kuki utambwiye bino byabaye ryari? Wari kumubwira ryari? Wari kumubwira uri bize, nawe ari bize, se uzamenya amakuru y'umuntu gute? Rero mu by'ukuri iterambere ni ryiza rwose, simvuga ko ari ribi, ariko nyine n'ibi bintu nawe ukurikiye kino kiganiro urabizi ko ni ukuri, iyi ni realite. Hari uburyo ryagiye nyine ryafectinga ubuzima bwacu nk'umuryango, imibereho yacu mu buryo bwose butari bwiza, kuko hari bimwe bitagombaga ko ryinjiramo, nk'ibintu bya social media. Rwose ni ikibazo sinzi, wenda tuzagira umunsi tuzana amakouple hano tuyabaze ibintu bijyanye n'imikoreshereze y'amadevice bagira mu nzu zabo. Ubwo ndavuga amamashine n'amatelefone uko bihagaze, nimba nyine batajya bagonganira aho hantu twumve. Ariko ndi sure ni 100% sure ko nyine bino bintu hari ukuntu bigenda bizana umwuka utari mwiza mu miryango. Yego, ikindi rero nanone rino terambere ryadukoreye cyangwa se ryakoreye ingo nyinshi kitari cyiza mu by'ukuri, ubwo namwe muravuga uko mubyumva, kubera social media, kubera yine abantu ukuntu babona ibintu ku ma platforms atandukanye za Instagram zahe, mu ngo hajemo ikintu cya comparison. Gufata ubwo ndimo ndavuga mu bashakanye, gufata umugabo wawe ugashaka ko amera nka wa mugabo ujyona kuri Instagram cyangwa kuri YouTube. Umugabo nawe agafata umugore we agashaka ko amera nka wa mugore ajya yirirwa kuri YouTube. Ibyo bintu rero bisenya ingo nyinshi. Nabyo ni kubera iterambere. Reka mbabwire akantu kamwe niza. Urabona umuntu yari hano gutya kuri kamera arimo aravuga, akwereka ibyo ushaka kubona, sibyo? Aguha ibyo ushaka nyine, ibyo ashaka wowe kubona, ibyo akeneye ko bigufitiye umumaro. Rero ntugafate ngo utangire ugereranye urugo rwawe n'urugo rw'abariya aba bloggers, reka mbivuge gutyo, mujye mubona bariya bajya batwereka nyine ubuzima bwabo, ukuntu mu nzu bimeze, ukuntu umugabo yabyutse agakora bino, ukuntu umugore yakoze ibi, ukuntu baguze ibi, ukuntu babayemo n'abana, mwaka byaramwe. Simvuze ko wenda atari ukuri, atari ko bariya abantu babayeho ngo babayeho nabi, ariko se nimba mu rugo rwawe mutongana kandi ntacyo mupfa mukundana, utekereza ko hari aho bitabaho? Rero ikintu cya comparison, umuntu wo kuri social media avuga ibintu ashaka ko abantu bamenya, yerekana ibintu ashaka abantu bamenya. Rero ugasanga ingo zirasenyutse, pressure, umugabo arimo araha pressure umugore we ngo urabona uyu uriya mugabo tujya tureba. Okay, biri funny kuko nyine nzi ko bijya bibaho. Urabona uriya mugabo tujya tureba, urabona ukuntu agiye akora biriya bintu. Simvuze ko udashobora kubyiga ni byiza pe, icyo ushoboye kwiga, ariko nyine wowe ubireba ntibigatume mbese wishyiramo ngo umugabo wanjye agomba kumera nk'uriya. Uriya nawe afite izindi side ze utazi. Impamvu nyine umugabo wawe hari ibyo bitagushimishije, uramuzi, murabana. Ubwo nimvuga umugabo suko ari abagabo gusa afite ibibazo nk'uko byarwe, n'abagore ni hose, ni ku mpande zose. Impamvu uzaba afite umugore wawe murabana, arafunguye, reka mbyite gutyo, uramuzi nyine wese, uzi byiza bye, uzi bibi bye, uzi intege nke ze, mbese uramuzi wese. Niyo mpamvu ariko uriya kuri televiziyo akwereka ibyo akeneye kubona, akora ibyo ashaka ko abantu nyine babona. Rero iki kintu rwose cya comparison ni kibi cyane, nyine nacyo cyatewe n'iterambere, reka mvuge gutyo, social media, kureba abantu nyine tugashaka ko n'abapartner bacu bagomba kumera nk'aba bantu, kandi ni ukuri ibyo bintu rwose nyine ni byiza kwiga, ariko kandi biragoye rwose. Nawe nyine urimo urumva kino kiganiro urabizi kuko biragoye. Ntago nyine
ntago mbese umuntu ashobora kumera nk'uriya ubona kuko uriya nawe afite izindi side ze mbi utazi, reka mbivuge gutyo. Ikindi kintu indi challenge wenda abantu bakunze guhura nayo niko mbyumva, niko cyangwa se bigaragara murambabarira, hari igihe usanga nk'umugabo wenda reka mvuge gutyo cyangwa umugore abona umugabo akabona umukobwa mwiza kuri social media, mwiza koko we usa neza nyine, ahora yikubisa ka makeup, abo nyine arasa neza, twenda nyine ahora asa neza. Ubwo n'umugabo nuko reka mvuge, ubwo ni ku mpande zombi, ntimuvuge yenda ngo ndimo ndavuga abagabo nibo bagira amakosa cyangwa n'abagore, bose biri kuri level. Noneho kahita uvuga, hari ibintu njya numva wenda ku bagabo reka mvuge gutya, kahita avuga ngo nyine kahita abona umugore we hari ukuntu umugore we asa nabi, reka mbyite gutyo, umugore we mu rugo asa nabi, nyine ukabona ntago arimo arasa n'uriya muntu. Noneho kuko uwo muntu niko umubona, niho mwahuri. Cyangwa nsubye na social media, ikintu cyereka tugikora no kuri social media, abantu babafashe gahunda guca abandi nyuma, reka mbyite gutyo, ukajya ujya guhura n'umukobwa akaza asa neza cyangwa umugabo akaza asa neza, noneho nyine ukahita ubona hari ukuntu atandukanye na wa mugore wawe wo mu rugo, ntabwo uno mukobwa asa n'uriya mugore. Ese reka mbabaze ikibazo, uyu mukobwa ko muba mwahuriye mu kabari mugiye kurya inyama, mugiye kunywa, uratekereza ko uno mukobwa azasa na wa mugore watetse akoza abana agakora ibintu byose? Urumva ashobora gukora ako kazi asa na wa mukobwa wasohotse? None si ikintu kizagutangaza, uzakomeza ubikore gutyo wenda ucinye mu mugore wawe, reka mvuge gutyo. Okay, ntago bikunze gufata umwanzuro ngo uzane uwo mukobwa, ariko nawe uramutse umuzanye mu rugo nawe yamera nka wa mugore wirukanye, ntaho batandukaniye rwose, kubera ko nawe niba ngombwa ko yirirwa mu rugo ntago azirwa yisize makeup mu nzu, ntago azirwa yambaye za nkweto ndende ujye mubonana na ya misatsi imeze kuri. Rero social media iratubeshya, nicyo nyine natangiye mvuga kuva na kare. Ntukabone ifoto y'umuntu kuri yameze ngo uhite uvuga ati uno mukobwa akiri isuku, uno mugabo ahora asa neza, uno mugabo ku ifoto urabizi, ntabwo ubizi nyine mu buzima busanzwe. Urabona ko akunda ubanye na partner yawe mu buzima busanzwe, n'abandi niko bameze. Nawe iyo wafashe umwanya wo gukora photoshoot ugapostinga amafoto, ntawe uzajudginga nawe bya bindi nawe wiyiziho wenda ubona bitari byiza. Rero wenda bino nashatse kubigira birebire, icyo nashaka kuvuga, iterambere ni ryiza, ryaradufashije mu buryo bwose, ndetse kuri iyi si utanarikurikije wasigara pe. Ariko rero kubijyanye n'ingo niho narindi kuvuga, ntimuvuge navuze ngo iterambere ni ribi. Mu rugo hari ukuntu ryagiye ryangiza ibintu, rero ni byiza ko turikoresha, ariko kandi tube mindful y'ibikorwa byacu, cyangwa se dutekereze ku bintu dukora, mbese tugire intego yo guhinduka nk'uko kabyara, kugira ngo tugire imiryango myiza, tureke kuba deceived, tureke kuba kubeshywa, reka mvuge gutyo, cyangwa se gushukwa n'ibintu tubona hano hanze kandi atari yo reality, atari bwo buzima nyine ibintu abantu babayemo. Reka mvuge gutyo, appreciating ubuzima ubayemo, shima ubuzima ubayemo, ukorere neza muri icyo kibanza urimo. Nawe nyine nimba ari no gutera imbere uzatera imbere, ariko bahahandi uri uhabe neza, appreciate umuntu muri kumwe, gerageza ukreye umwanya nubwo ufite ako kazi, nubwo ufite ibyo bindi, bana na wa muntu muha umwanya ukwiriye. Nyine rino terambere ryatwatse, gira ibiganiro n'umuryango wawe, jya ufata umwanya, nubwo byoroshye kwandikira ababyeyi bakababwira ati muraho mumeze mute, yego urabandikira, ariko fata umwanya once na wawe uzajya ugenda ubasure, wicare umenye abantu bawe ukuntu bameze, usabane, kuko nibyo bifite akamaro cyane kurusha bino dukorera ku matelefone yacu, kuko ntago biba bihagije mu by'ukuri. Nawe wigenzuye ukareba inshuro waganiriye n'abantu kuri telefone, inshuro wabasanze muri kumwe, ntago byari bihuye, ntago byari bimeze kimwe. Rero ni byiza ko twirinda gutwarwa n'ibintu gusa tutazi n'impamvu yabyo, ugasanga ibintu byaragutwaye ntuzi n'impamvu urimo urakora ibyo bintu. Tugerageze guhinduka, tugire intego yo guhinduka, dukoresha iterambere neza aho biri ngombwa, aho bitari ngombwa nyine tubireke, kugira ngo tugire imiryango myiza kubw'inyungu z'umuryango wawe n'umuryango wa mugenzi wawe. Rero reka ndangirize hano kino kiganiro cy'uyu munsi, gushimire cyane wowe wankurikiranye kuko cyari kiri interesting. Murabona ko nanjye narindi kunyuzamo nyine ngaseka, kuko ni ibintu bibaho kandi ni ibintu bisekeje. Usanga kenshi dukora ibintu tutazi n'impamvu turimo turabikora, ibintu nyine birimo biraza gusa bigahita. Rero wowe wabashije kubona kino kiganiro, ndagushimiye. Kora subscribe niba utarayikora, hari igihe umuntu areba ariko atarakora subscribe bikajya bikugora buri gihe akagusharinga, kandi nawe ufite ubwo bushobozi bwo kuzajya wibonera ikiganiro kikihagera. Nyine kora subscribe, sharinga abantu rwose, imiryango
abubatse n'abatubatse bino byo birabareba bose ari abana mu rugo twese dukeneye kumenya uko twitwara kuri no social media reka mbyite gutyo bose basharinge kino kiganiro kugira ngo tubashe gufasha abantu benshi nkuko nanjye baba biteguye nyine mba numva nshaka ko byagera kuri benshi kandi bikabafasha rero wowe uba ukibonye rwose ubufasha bwawe iyo ugisangije abandi ni ubufasha bukomeye cyane kuko message igera kure yego rero murakoze cyane naho utaha ku bindi biganiro byiza nk'ibi ngibi yego amahoro y'Imana bane namwe bye